niba uri umushomeri ukaba nta kazi ufite, uko byagenda kose ujya utekereza ahantu ushobora kuba wakura akazi. Ujya wicara ukibaza ahantu ushobora kuba wajya gushakira akazi hano mu Rwanda. Ujya wibaza akarere keza ko kujya gukoreramo ukaba wabona imikorere y'akazi. Ujya wibaza kandi niba ufite amafaranga yawe ukaba wifuza gutangira bizinesi hano mu Rwanda. Ujya wibaza akarere keza ushobora kuba wajya gukoreramo ugatera imbere. Muri iki kiganiro ngiye kugaruka ku turere tugera muri 7. Uturere 7 tubonekamo amahirwe y'akazi ku bashomeri cyangwa se ku bantu batagira akazi. Uturere ushobora kugaragaramo amahirwe y'akazi. Uturere ushobora kubonamo akazi vuba kandi byihuse. Uturere ushobora kuba washoramo bizinesi yawe ugakora cyane ugatera imbere hano mu Rwanda. Uturere 7. Urashira impungenge, uraza gushyira impungenge niba ujya wibaza, ujya wicara ugatekereza ku kintu cyaguteza imbere. Ujya wicara ugatekereza ahantu ushobora kuba wajya gukorera ugatera imbere. Ngiye kugaruka rero ku turere 7 ushobora kuba wajya gukoreramo ugatera imbere. Uturere 7 tugaragaramo amahirwe y'imikorere. Uturere 7 kandi ushobora kuba wajya gushakiramo akazi. Uturere tubonekamo amahirwe y'akazi cyane ku bantu b'abashomeri cyangwa se abatagira akazi. Umwanya wa mbere turahera ku mwanya wa 7 tumanuka tujya ku mwanya wa mbere. Umwanya wa 7 urasanga akarere ka Muhanga. Muhanga ni akarere gaherereye mu majyepfo y'u Rwanda. Kakaba gafatwa nka tumwe mu turere tubarizwamo ibikorwa by'ubucuruzi byinshi bitandukanye. Akarere ka Muhanga kaza ku mwanya wa 2 na kamwe mu turere turangurirwamo ibikorwa byinshi, ibicuruzwa byinshi nyuma y'umujyi wa Kigali. Nyuma y'umujyi wa Kigali, umujyi wa Muhanga niwo mujyi wa 2 urangurirwamo ibikorwa by'ubucuruzi, ibicuruzwa byinshi. Uretse n'ibi ngibi kandi bifatwa nk'ibitanga akazi. Nanone mu mujyi wa Muhanga habarirwamo ibikorwa byinshi bitandukanye, ibikorwa by'ubwubatsi, inyubako nshyashya, bitewe n'uko uyu mujyi wa Muhanga ufatwa nk'umwe mu mijyi iri kuvuka umunsi ku munsi. Bituma rero umujyi wa Muhanga uza ku mwanya wa 7, imijyi ibarirwamo amahirwe yo kuba umuntu yashakiramo akazi cyangwa se amahirwe yo kuba umuntu yabona akazi bitewe n'ibi bikorwa nyine bitandukanye bitanga akazi mu mujyi wa Muhanga. Umwanya wa 6 urasanga akarere ka Bugesera. Umujyi wa Bugesera ariwo Nyamata uza ku mwanya wa 6 hano mu Rwanda mu mijyi igaragaramo amahirwe yo kuba umuntu yabona akazi. Akarere ka Bugesera kose muri rusange kaza ku mwanya wa 6 hano mu Rwanda bitewe n'ikibuga mpuzamahanga kiri mu karere ka Bugesera, nka kimwe mu bibuga bifatwa nk'ibya mbere umugabane wa Afurika, nka kimwe mu bibuga nyine bizaba ari byiza kandi bizaba bitanga akazi ku bantu benshi. Gusa nanone nubwo iki kibuga kitari kuzura, gifatwa nka kimwe mu bibuga birokirita abantu cyangwa se abakozi batandukanye, yaba mu mirimo iciriritse cyangwa se mu mirimo yo ku rwego rwo hejuru. Bituma akarere ka Bugesera, umujyi wa Nyamata uza mu mijyi ya mbere itanga akazi, ibonekamo amahirwe y'akazi. Uretse n'ibi kandi habarirwa ibikorwa by'ubwubatsi byinshi bitandukanye bitewe n'uko quartier Nyamata iri muri ziri guturwa cyane hano mu Rwanda. Bituma rero akarere ka Bugesera kaza ku mwanya wa 6 uturere hano mu Rwanda ubarirwamo amahirwe y'imikorere cyane kurusha utundi. Umwanya wa 5 urasanga kamwe mu turere tuzwi cyane hano mu Rwanda. Ni akarere kabarirwa mu burengerazuba bw'u Rwanda, akarere ka Rusizi. Rusizi ni kamwe mu turere dukize cyane cyane ku bucuruzi hano mu Rwanda bitewe n'uko aka karere gakora ku mupaka uhahuza u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Umujyi wa Kamembe ni umwe mu mijyi ibarirwamo ibikorwa bitanga akazi kurusha ibindi cyane hano mu Rwanda bitewe n'uko uyu mujyi ukora ku wundi mujyi ukomeye cyane wo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, umujyi wa Bukavu. Bituma abantu benshi bava muri uyu mujyi wa Bukavu, cyane abiganjemo abakongomani, baza kurangurira ndetse bazana n'ibikorwa byinshi by'iterambere hano mu Rwanda mu karere ka Rusizi nyine. Bituma uyu mujyi rero wa Kamembe uri mu mijyi ibarirwamo amahirwe yo gutanga akazi no kubona akazi ku bashomeri benshi ndetse n'abantu bifuza akazi. Hari n'ibikorwa byinshi bitandukanye muri uyu mujyi wa Rusizi. Twavuga nk'amahoteli ari mu ya mbere hano mu Rwanda. Twavugamo uruganda rwa Simerwa rukomeye cyane. Uru ruganda rurokwirita abakozi benshi umunsi ku munsi. Twavugamo nk'inganda z'icyayi ndetse n'izindi nganda z'ubuhinzi n'ibikorwa bitandukanye. Bituma rero akarere ka Rusizi kaza ku mwanya wa 5 hano mu Rwanda mu turere tugaragaramo amahirwe y'imikorere ndetse no kuba umuntu yabona akazi. Umwanya wa 4 turasanga akarere ko mu mujyi wa Kigali. Aka ni akarere ka Kicukiro. Kicukiro ni kimwe mu byanya bikunzwe cyane hano mu Rwanda. Kakaba kamwe mu turere kari kubakwa cyane ku rwego rwo hejuru.
kamwe mu turere kabarirwamo ibikorwa remezo bikomeye cyane, inyubako nshyashya inyinshi ziri mu zitanga akazi, cyane cyane ibikorwa byiganje nk'ubwubatsi. Akarere ka Kicukiro ni kamwe mu turere kandi kabarirwamo ibikorwa by'inganda nyinshi zitandukanye, kamwe mu turere gatuwe cyane hano mu Rwanda. Bituma rero abantu bifuza akazi abenshi bajya guhigira mu karere ka Kicukiro. Uramutse rero wifuza akazi ndetse no gushaka ahantu ushobora kuba wabona akazi, akarere ka Kicukiro ni akarere keza nakurangira kuba wajya gushakiramo akazi. Ku mwanya wa gatatu turahasanga akarere ka Musanze. Aka ni akarere gaherereye mu majyaruguru y'u Rwanda, kakaba kamwe mu turere kandi dukize cyane hano mu Rwanda bitewe n'ibikorwa bitandukanye bigaragara muri aka karere. Muri byo navuga nka parike y'Ibirunga ikomeye cyane, irimo zimwe mu ngagi zikunzwe cyane kuri isi ya rurema. Ibi bituma rero ahangaha hakenera abakozi benshi cyane nk'abashinzwe kwita kuri iyi parike. Amahoteli menshi ahenze cyane hano mu Rwanda bitewe n'uko aya mahoteli yo mu karere ka Musanze ari mwahenze. Kubera ko akarere ka Musanze uramutse wifuze kujya kuryama mu karere ka Musanze muri hoteli imwe mu mahoteli ushobora kwishyura amafaranga menshi cyane. Bituma rero ibi bikorwa byinshi bitandukanye, ibikorwa by'ubucuruzi bitandukanye bifaruka nk'ibikurura abakozi benshi kandi bikenera abakozi benshi. Ni akarere kandi uramutse wifuza gukora ndetse no kujya gushinga ibikorwa byawe, ni akarere ushobora kuba wajya gukoreramo ugatera imbere ukagera ku rwego rwo hejuru. Ku mwanya wa kabiri turasanga akarere ka Nyarugenge. Nyarugenge ni akarere gaherereye mu mujyi wa Kigali, kakaba akarere gakize cyane hano mu Rwanda. Iyo ukigera mu mujyi wa Kigali ku nshuro ya mbere uhita uhitira muri gare ya Nyabugogo iherereye mu karere ka Nyarugenge. Iyi ni imwe mu magare ifatwa nk'igicumbi cy'iterambere hano mu Rwanda kubera ko habarirwamo ibikorwa byinshi bitunze abantu benshi. Bivuze ngo rero aka karere ka Nyarugenge habarirwa nk'ibikorwa byinshi bitanga akazi. Muri byo bavuga nk'ibikorwa by'ubwubatsi bitandukanye bigenda bikorerwa muri aka karere ka Nyarugenge, biri mu bituma nyine abantu benshi bifuza kujya gutura ndetse no kujya gukorera mu karere ka Nyarugenge. Uramutse rero wifuje gushaka akazi, aka ni akarere keza nakurangira gashyirwa no ku mwanya wa kabiri mu turere twiza dushobora kuba dutanga amahirwe y'akazi kurusha utundi hano mu Rwanda. Ku mwanya wa mbere turasanga akarere ka Gasabo. Gasabo ni kumwe mu turere hano mu Rwanda dutuwe n'abantu benshi cyane, tukaba tumwe mu turere dufite ibyanya by'inganda bitandukanye bikenera abakozi benshi cyane. Gasabo habarirwa amahoteli menshi akomeye cyane hano mu Rwanda, amwe mu mahoteli akunzwe cyane n'ingeri nyinshi. Akarere ka Gasabo habarirwa nk'ibikorwa byinshi mu minisiteri ya leta atandukanye. Ibi bituma rero akarere ka Gasabo gashyirwa ku mwanya wa mbere nka kamwe mu turere ushobora kuba umuntu yabonamo akazi vuba kandi byihuse. Habarirwa nk'ibikorwa by'amagaraje bitandukanye, ibikorwa by'ubwubatsi byinshi bitandukanye, ibikorwa byinshi yaba ikinamba, yaba utuzi duciriritse ndetse n'utuzi two ku rwego rwo hejuru. Bidashingiye ku cyo wize cyangwa se icyo uzi gukora, ushobora kuba wabona akazi muri aka karere ka Gasabo. Bituma rero akarere ka Gasabo gashyirwa ku mwanya wa mbere nka kamwe mu turere umuntu ashobora kuba yabonamo akazi byoroshye. Ngaye nguko, nimba uri umushomeri ukaba wifuza akazi, ukaba wifuza aho ushobora kuba wakorera, aka niko karere keza ushobora kuba nakurangira ukajya gukoreramo. Aramutse hari icyagutunguye muri iyi video, bikwandikire muri comment. Aramutse hari ikindi kiganiro wifuza ko tuzagukoreraho ubutaha, nabyo bitwandikire muri comment. Je mwabanye Nyirikweresa Nishimwe. Wakoze kureba iyi video kuva itangiye kugeza irangiye. Icyo nakwibutsa ni ugukanda subscribe ukibuka no gufungura inzogera. Ciao ciao.